Mnui kwa yangu binsa nire? Ndiyo. Ananiambia kuitumikisha. Hey. Takuwa naitia maji ya moto. Ama mchai ya moto. Hey. Hmm. Okay. Nimbi kore sanza kore shichai jishushi. Changa maza shushi. Ndiyo. Hey. Hey, nikuwa kugi. Ubuse ko nije nje noneho tone nzamubwira ngo iki ko natsinzwe kubera iki ese mama we nzamubwira ngo iki byanjye bindangiriye ariko ibi byose biri guterwa na Valentine Valentine araje mbone ngiye gushyira imikino hasi mpangane nawe ko Valentine atwaye byanjye byinshi ubutano none tuzagutuma hehe muhanga Ariko ubwo ibyo bintu ubona Imana itazabibahanira. Insakurize byo mugenye ibyo ngibyo twari. Yo mitima mibi n'undi mwavukanye muzana yigumana impaka mupfuye. Sekibi. Sekibi we. Ariko iki? Nyene ndabona Valentina nawe yambaye uniforme. Kuva ryara ari umunyeshuri kandi ubwa mbere namubona umwenda y'ishuri. Eh. Yago to ari yani akubwira akubwira ko wagiye gutangira ishuri ari ahantu hari yaruguru urabona Remera ikigo kiwe kiragaragara being a nut in Remera urabona ikigo gishyashya ari muri gaho izakomereza amashuri yiwe y'imyuga kandi aramusaba kuzaba umunyeshuri mwiza Yatangiye umunsi se cyangwa zatangiye Ariko urabazishyura banatambaye uniforme eh kwiga ni ibintu wowe ko wigaze cyangwa byakubabaje kuba giye kwiga Ariko nabazaga Eh menya rero uzamusore ku ishuri no ufite amatsiko Eh nibyo koko ngomba kuzamusora nkamenya aho yiga Uzabura kwiga ibikureba ujye kwirirwa muri ibyo Nese songwe nzamusore nize mu kimwe gitandaje. Ero icyo nicyo nakeneye kubabwira. Ngira ngomba presenter rero umunyeshuri mushyashya. Ko munyesho. Kwiga ngomba kumenya icyo bivuze. Kwiga simikino kwiga no gushyiraho umwete, kwiga no gutekereza neza, ugakora etide. Rimwe na rimwe ushaka kuzajya umbwira ngo ufashe gusubiramo ariko niba ari ibintu bigendanye n'imyuga yanyu gusabwa nawe ubyikorere yaba ari ugufata mu mutwe yaba ari ugukoresha intoki zawe amaso yawe ni ibintu uba ugomba kwitaho cyane ikindi ku masaha y'akazi akazi kawe ni ukwiga nawe akazi kawe ni ukwiga nanjye ibyo nkora urabizi n'uyu nguyu akazi kiwe kabahangaha Siko bimeze rero nagira nkubwire yuko saa sita zuzuye nkuko directrice wanyu yambwiye wamutashye ubwo hehe no kurenza iminota 30 utaragera ahangaha icyo kirumvikana aha nawe kandi ejo bundi bambwiye yuko wakererewe Warakerewe sibyo? Wageze aha ngaha saa saba n'ibindi kandi ugomba kugera aha ngaha saa saba zitarenga n'umunota n'umwe. Be careful. Ibyo sinzongera kubibumva. Wowe gukererwa uzarebere kuri Arine. Arine nawe sinzongera kumva byakererewe. Narimo agomba kugera n'igihe akaba umunyeshuri mwiza ku ishuri akaba n'umuntu wo mu rugo mu gihe ageze anga nazongera kumva warengejeho n'iminota 10 uzagaruka mu rugo rwa Tony cyo kirahagije Emerance niwe tugezeho Emerance umeze neza ko mbona utishe rero ibi nawe birakureba nubwo utiga ariko uri umuntu ukomeye muri uru rugo aya nayo mpamvu nabonye ngomba kuguha inshingano kandi nazo zikomeye zishingano
inshingano zuko twabonye ko Valentine agiye kwiga ukaba wo gusabwa ufata inshingano yarafite hano yarashinzwe gukoresha amafaranga nibiki none tugiye kuyaha wowe ubwo birangira amafaranga namuhaga yo guhaha ni wowe nzajyanya wiyese kandi yagiye ku ishuri ryari shira kanje kuva ryari ubu tayare nyine none urabona imyenda ari umurimbo sawa ubwo no nico mvuza amafaranga niwe nzajyanya aha kandi nta wundi muntu ushaka ahanga aka kombi kwereka hari na bakabibona atazavuga ngo nakweretse ibintu muhamagare Sheri Sheri wi umva gwinano je ibyo bintu giye kunyereka ni ibiki Foste ibyo bintu giye kunyereka ni ibiki eh se uhari nka bamama Sheri uri mu biki uri gukora iki uri guteka yego biratwara nyigiye kingana iki amasegonda nuko kwereka amashusho gusa hareba nungo Foster shaka kunyereka ngo kandi nawo hari ikibazo reka mbanze nyareba ariko nuko mba nafashe byinshi nkagira ngo nde twereke nta kibazo ah ngase ibyo nyibyo nibiko shaka kunyereka ndi kumwe na kamera Shiri yabonara kandi nje ko yarari muri kamera ni sese ni ibiki ni biki ugiye gutwereka na amashusho yewe na amashusho y'umugore wawe nashakaga kukwereka ari kundoga ngo uvuze ngo ari kundoga ashyira ibintu mu cyayi cyanjye reka ariko nze nyakwereka ubundi wowe uhirukanswa n'iki ngo wiki muri video nakubwiye ngo Foster chaka kamunari ngabona yakwereke ayo mafoto yanyereke gira vuba nyereke ayo mafoto yanyereke nyine unabikora nyumvira umuntu tunze mu rugo agiye kwerekana nzi ko yarari muri kamera oya mbona no muri video atarimo ndiwe ngenda kubwira ko iyi telefone irimo amashusho ninge wayifatiye kandi nabarabizi narayamweretse no yanyereke nyine none sari hehe ariko niba ari wowe kuko wayafashe nyereka yo koko icyo tabana niki urumva ko atangiye gukinja jewe nziko yarari hano muri kamera nyine none ndi yanyereke yari muri video nta yarimo Foster utangiye kurengera Foster utangiye kurengera ibyo nizera ariko mana no nago nabyo amashusho nari nyafite kandi narabizi neza ko nari nyafite ndabona ibaze ayandi byari biri kumwe karimo no muri video akaba arimo none biri hehe Mansinzane yegeri ko yarari mugiye kandi ndakubwiza ukuri. Umva njyewe ibi bintu nago nabyihanganira. Ndagira ngo mbwira ko ibi bintu ntashobora kubyihanganira mana. Maze kumutorisha nta kibazo nakubwiye ko utangana nanjye inshuti yanjye reka mubwiye kwibaza ibintu byinshi telefone narayibye amafoto narayasibye
telefone reka nkubwire. Vijay rero. Urakoze kuza kundeba uko nari ngukeneye. Wajya guza hano nkakwirukana ariko kuri uyu munsi nari ngukeneye. Uyu munsi urumva ushaka. Ni byiza? Sha ntabwo ari byiza. Nawe rero utange uvanga ntabwo ari byiza. Sinzi uko ndabyumva. Ese Vijay kuri umusore mwiza. Ko ufite ejo hazaza heza. Ukunze ubuzima bwawe cyangwa urabwanze? Je nkunda ubuzima bwanje. Nkunda ubuzima bwanje nta n'ikindi narutisha ubuzima bwanje. Ntabwo byababa. Kubera ikintu numbwiye gutyo. Mbanze kwisegura. Mbere yo kugira icyo nkubwira. Nkwiseguyeho pe. Byumva. Ndagusabye unyumve. Wumve icyo nshaka kukubwira. Ndakumviriza Aline, ndakumviriza kose mbwira. Vijay, mu minsi itari myinshi, mu minsi mike cyane, wari uzi ko ushobora gupfa? Uravuze? Je mu rundi mpfa? Ugiye kugwa mu kagambane kandi ako kononho watorotse twishe ako ntago uzagatoroka ndajya nkubwiye ko wagambaniwe nande rine kandi muri ibyo byose nge ntago ndimo abantu bashaka kwica nge nta ruhare mbifitemo ariko umugambi wamaze gupangwa kandi warujujwe igisigaye no gushyirwa mu bikorwa ese ushaka gupfa yego cyangwa oya Niba ushaka gupfa ndagufasha upfe vuba. Niba ushaka nabwo kurokoka ubwo ndagufasha urokoke. Nge ntago napfa. Ujye urumva nahitamo gupfa ntabyo byashoboka. Ndagira nkubwire ko Valentine uriya mukuru wanjye ashaka kukwicisha. Kandi ari kumwe na Tone. Valentine muri iyi minsi niwe uyoboye Tone. Niwe umukontorora buri kimwe cyose. Kandi yabisizemo imbaraga ziwe zose. Ndagira nkubwire ko uyu munsi nujara udapfuye, ejo ushobora kurara upfuye. Ndi kukubeshya ngo nunguke iki? Uriya mukuru wawe niwe ushaka kunyita jewe? Mukuru wanjye Valentine ashaka kukwicisha we na Tone. Ibyo ubishyira mu mutwe wawe. Murundi reka nkubwire. Kubera iriya foto wafotoye niyo ugiye kuzira bakunzi ba filime nyarwanda filime twa dutegereje turi benshi yasohotse This is my story nitwa Maureen Karine ni inshuti yanjye Stone na Pamela ni inshuti z'umugabo wanjye gusa Pamela ni best friend we Upamye ari kubi wanjye. We n'umugabo wanjye bari gukora ibintu bikanera ikibazo. Ese nibikomeza gutya ndakora iki? Ko ndi kwiyumva na. Ko ndi gutekereza ibintu bibi cyane. Iri guca kuri YouTube channel yitwa Big Family TV. Nyarukira uyu wa mbere mu kwireba kuko aka kanya tuvugana. Yahageze. This is my story.